ubutaka bwa Kongo by'umwihariko Goma niho duhereye amakuru yacarambuye cyane ku buryo bukomeye n'amasasu yumvikanye none hatogota mu buryo bukaze n'imbunda ziremereye cyane ziri mu murwa mukuru rwagati ariko turaza kubabwira neza ngo byagenze gute kugeza kano kanya umutekano we wamaze kubiyanga mu buryo bukomeye ku buryo benshi batari gushidikanya neza ko ibyo rugamba kugeza urwo gufata uyu mujyi rugeze kure ndetse intera ku yindi FARDC ngiri bwisanga itakiwugenzura biranavugwa neza ko bamwe mu bakomeye bafite n'agafaranga kabo bifite batangiye kuva muri uyu mujyi bagahunga bakaza mu Rwanda mu rwego rwo kurinda umutekano wabo bitewe n'ibikorwa by'ubwicanyi ubusahuzi karundura kugeza ubu rukumvikana ko bushobora kwaduka neza neza bukibasira batari bake ubu ibintu byamaze gukomera kurushaho si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande eta majoro kera kabaye yamaze kohereza ubutumwa neza muri Sadeke na Munisiko ko bagomba ngo kurasa ku butaka bw'u Rwanda ngo bari kwihorera ku gisirikare ngo cya RDF gifatanye na M23 ku butaka bwa Kongo ngo kimaze kuhamarira abasirikare mu buryo bukomeye ndetse ngo na operasiyo yabo yiswe Springbok imaze kubabana imbere nge mu buryo bukomeye cyane ngo kuvana M23 mu nkengero za Goma ngo bihimure ese ibi bivuzwe bigendewe kuki kuki noneho imirwano kugeza ubu noneho igomba kuba ngo igiye kwibasira ibice binini amakuru akomeye cyane kandi arambuye neza ku kigo cy'imirwano akomeje kumvikana katuze tuyakubwire si ibyo gusa Moise Katumbi kera kabaye yongeye kwiya Perezida Félix Antoine Tshisekedi n'ubutegetsi bwe ababwiza ukuri mu buryo bukomeye bitewe n'ubwicanyi karundura bakomeje gukora buri kurimbura abaturage neza neza ngo bagapfa nk'ibimonyo ngo nta kintu na kimwe bakitayeho ngo usibye kurimbura ndetse ngo ubutegetsi bwe rwose ngo buragaragara neza ko nta neza imwe bugamije ku baturage ba Kongo ngo ahubwo ngo bagiye guhaguruka bakaburwanya ese ibi byo biraza gusiga iki amakuru akomeye cyane turaje tuyakubwire nanone kandi ku rundi ruhande mu kibaya cya Nyiragongo ndetse no mu kibaya cya Kibumba M23 yongeye guhagarika umurongo munini cyane w'imodoka za Monisco wari ugamije ngo kwinjira neza muri ibyo bice NO M23 igenzura ese M23 kubera iki itakizera Monisco na gake ku buryo ngo bisaba ubwingingo bukomeye cyane ndetse ngo bikarangira binanze burundu M23 yabirimo kuri cyangwa se ngiri kurengera ibyo byose nabyo turaje tubibabwire neza nanone kandi ku rundi ruhande imibare iri kuzamuka cyane y'abasirikare bari gutimirwano bakemeza kujya ku ruhande rwa M23 gufatanya n'abarwanyi b'intare za Sarambwe kugira ngo bakomeze urugamba rwo gukomeza kubohora Kongo muri rusange bitewe n'ibibazo by'umutekano mu kikomeje kwarangwa muri iyi minsi mu bikorwa bikomeye cyane kugeza ubikomeje kubumvikana byose bikubiye mu nkuru zikomeye kugeza ubu tugiye kurambura gatanu kuri gatanu hano kuri channel yanyu amakuru agezweho ikaze mwese nanone inshuti zacu zakadasoka twongere turebere hamwe amakuru akomeye ku mutekano politiki diplomasi maze mwibuke kubana natwe mukanda like subscribe ni kuri butumo tuko mukure no kunzogera maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye Igoma rwagati mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ibintu bikomeje kuyoberana mu buryo bukomeye nyuma y'amasasu menshi y'urudaca akomeje kumvikana ndetse yanze no gucurera mu buryo bukomeye n'amasasu yumvikanyemo n'imbunda nini ziremereye cyane mu bice byinshi kandi kugeza ubakomeje kumvikana benshi ntibari gusobanukirwa koko niba M23 operasiyo zayo za gisirikare zikomeye zo kwinjira muri uyu mujyi zamaze gutangizwa mu buryo bwa nyabwo nyuma y'uko M23 yongeye kwisiga irange mu buryo bukomeye ikarahirira neza neza kongera gucakira uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru amasasu menshi y'urudaca arakomeza kumvikana mu nce zitandukanye ngo kandi ahantu hatandukanye birasa nkaho ngo FARDC iri mu mirwano kugeza mu buryo bwo bwa bucece ngo idashaka no kubwira abaturage cyangwa se ngo abatuye uyu mujyi gusa ariko ngo abafite ubwenge batangiye kuramo kabo karenge barengera muri Kivu y'Amajyepfo ababishoboye abandi babishoboye bafite n'ubushobozi bamaze ngo kwirunda hano ku butaka bw'u Rwanda bahungira hano igisenyi kuri petite barriere binjira ku butaka bw'u Rwanda kugira ngo bakomeze gushaka aho baba bakinze umusaya bitewe n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ndubushimusi ubwicanyi karundura FARDC ikomeje gukora kuko ngo ikomeje kugaragaza neza ko idashobora kuzaguma muri uyu mujyi ibyo neza neza abantu bakora bagiye gusahura ngo nibyo gukora kugeza kuri aka kanya ibi bishingirwa hehe rero FARDC imaze iminsi kugeza ubu nta kwitagize ngo rwose ngo igarure umutekano kuri ubu butaka ibintu biranga bibihinduka intambara ikomeye cyane abasirikare benshi bishora mu bikorwa by'ububandi ndetse ngo baragaragaza neza ko ngo badashobora ngo kuzatenda muri uyu mujyi ngo akaba ariyo mpamvu ikomeye bari kusahura ndetse bakanica kugira ngo M23 nihagera bazakurema kabo karenge ngo bafite ibibatunga ndetse n'ibizatunga imiryango yabo ariko nanone hakibukwa n'ikindi kibazo gikomeye cyo kuba leta ya Kinshasa itita ku gisirikare haba mu buryo bwo kubaha ibiribwa ndetse n'ibyo bakenera kugeza ubu ku kigo cy'imirwano by'umwihariko ngo abari inzu uyu mujyi amakuru dufite rero
nuko izimbunda ziremereye gutya ziri kuvuga muri uyu mujyi zitari kuvugira ubusa nyuma y'uko 23 yumvikanye muri operasiyo ikomeye cyane yaturikije indege neza ku kigo cy'indege cya Goma. Iyo operasiyo ubutegetsi bwa Kinshasa noneho bwamaze kuyandika, munavuga ko bugiye kwihorera mu buryo bukomeye kuri 23 mu bice kugeza ubigenzura, bunohereza na special forces ziswa na Konda n'iziswe Hibu mu bice bitandukanye kugeza ubu nginyinshi zaheriye muri sake muri operasiyo za gisirikare nazo turibuze kuvugaho nanone. Ariko amakuru ahari kugeza ubu ku kibwa kimirwano mu byumve neza ko 23 ngo yamaze kwinjira neza neza muri uyu murwa mukuru, ngo akenshi n'amasasa avuga ngo biranashoboka ko ari abasirikare ba 23 baba bagerageza ngo kwiyimura ku basirikare ba FARDC, kuko ngo imirambo zuzuye muri za moruge ngo zidashobora kuba zirasirwaga ku kigo cy'imirwano gusa, ngahubwo ngo inyinshi zirasirwaga n'ahangaha Igoma ngo mu buryo buri silent cyane ngo igisirikare ngo nigishake gutangaza ukuri no kwereka abaturage neza ko intambara yamaze kubageramo mu buryo bweruye, ngahubwo ngo abantu barinzwe uyu mujyi ngo bagakomeza kugaragaza neza ko umujyi urinzwe ngo urimo n'amahoro ndetse n'ibindi byinshi. Ariko Peter Chirimwami yamaze guceceka burundu ngo kuko icyo kuvuga kugeza ubu muri uyu mujyi byo yamaze kukibura bya nyabyo, kuko ibintu ntibiri koroha habe na gato. Gusa ariko none kuba benshi mu bari Goma bakomeje guhungira ku butaka bw'u Rwanda by'umwihariko abaturage bifite, ni ikimenyetso ntakuka ko umutekano wamaze kwerura ko ubutagiye kuzongera kuboneka na rimwe. 23 usibye kandagiye muri uyu mujyi kugeza nanone itabanye abaturage kugeza ubu, nabo bafite icyo bagikome cyo kwicwa na FARDC bawazarindo ndetse n'abandi benshi bahita bakaza ibikorwa by'ubusahuzi bacyumva ko 23 yatangiye kwinjiramo n'abasirikare bayo bose burundu ngo ntabyo kongera gukena birimo. Nanone kandi ku rundi ruhande giseke dakomeje gukora ibara mu buryo bukomeye nyuma y'uko ngo yohereje telegramu ivuga amagambo akakaye cyane yohereje abasirikare bari mu butumwa bwa SADC bwiswe Samedi RC ku butaka bwa Congo kugeza ngo bamaze guhinduka abacancuro bya nyabyo. Aba basirikare muri iyi minsi bamaze iminsi bakubitwa guhera ku tariki ya 14 bigeze kuri tariki ya 18 abasirikare barenga byibura 60 ba SADC bamaze kugwa mu mirwano baba bishuyemo neza ngo bari kurwanya 23 muri centre ya Sake ndetse n'Isake rwagati na Mugunga 23 bakuramo operasiyo mu buryo bukomeye. Ibi byose rero ngo FARDC ngo yarabibonye ibona neza ko ngari bwo buryo bwiza kugeza ngo bwo kongera gukoresha aba basirikare, ibwira eta major ko igomba gukora ibishoboka byose ikaboherereza ubutumwa ngo bunabaho uburenganzira ngo bwo kurasa ku butaka bw'u Rwanda bifashishije intwaro nini cyane bamaze iminsi bari guhabwa na MONUSCO kugeza ubu yiyemeje kubashigikira muri ibikorwa byose barimo ku butaka bwa Congo. Ibyo bikorwa kugeza ubu bakaba bibandikiye bababwira bati turabizi neza ko ibikorwa byanyu bya gisirikare muri hano ku butaka bwa Congo bimaze kubagora, kandi operasiyo zanyu zose tuzi kaba zitambika ndetse n'abatuma mutsindwa mu buryo bukomeye ari abasirikare ba RDF barwana ku ruhande rwa 23 bigize 23 murabizi neza ko rero nta kindi mwakora buretse gusubiza ubwo bushotoranyi. Ni murase namwe intwaro zanyu zigere kure ku buryo zigomba gukandagira muri ubwo butaka ngo bw'abashotoranyi, namwe muharase ubwo butumwa rero bukomeye kugeza ku rwego n'urwo gushoza intambara yiruye. Aba basirikare kandi nabo akaba ari kwikanga ko abasirikare bari hafi yabo ba 23 bashobora kuzaza bashushubikana bakabarenzi yo kure maze ubundi ngo bakabura niyo bahungira, abenshi bagahungira mu Rwanda batetiye mu buryo bukomeye ngo ku buryo ibyo bitero bahise basubizanya ubwira ko badashobora gutinyuka gutangiza ubushotoranyi bukomeye bwanatuma neza neza ibihugu byo mu karere byose ngo byongera gufata intwaro maze ubundi bikaza gukora igikorwa gikomeye maze ubundi ndetse ngo kikabagira ingaruka akataraboneka bakazava kuri ubu butaka batagicira ngo gagwe yewe ngo nta n'umuzima wahivana ngo baramitse bibeshe ngo bagiye kugaba ibyo bitero kugeza ubu. Gisekedi kubera gusara no gukora ibikorwa bibi kugeza kuri aka kanya byinshi cyane aracyumva neza ko ngo agifite akayihaye uko kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda ngicyo atazi ngo nuko ingoma zahinduye imirisho, ibitari ibyo rwose ashobora kuzisanga kivuye amajyaruguru yarayihombye burundu ngo nta n'agace na kamwe akigenzura igihe cyose yaba kiri akazi gisirikare cya RDF bikaba ngombwa kukinjira kuri ubu butaka mu buryo ubwo yifuza kugeza ubu maze ubundi ngakabona agatangaza gakomeye bw'ikibyo ngahorarira buri munsi, dore ko ngo nabo basirikare ba SADC uko ari ibihumbi batakanga izi ngabo kugeza ubu zaba ziyemeje kurwana ndetse zinirwanaho mu buryo bukomeye zinashaka amahoro mu buryo bweruye kugeza kuri aka kanya. Ubwo ni ubusesenguzi bwimbitse. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Moise Katumbi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa uherutse no kwiyamamariza umwanya wa perezida w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agatsindwa yongeye kwibasira ubutegetsi bwa Gisekedi bwabicanye ruharwa abibutsa neza iby'ibikorwa byabo kugeza ubu byabiranye mu buryo bukomeye byibasiye abaturage ivumbi rigatumuka anabibutsa neza ibikorwa kugeza
ibigeragezo bikomeje gutuma benshi borekwa, ariko nanone nashingira ko byabereye neza neza ngo muri Kivu y'Amajyepfo mu minsi ishize nituri ubwo abaturage bagera byibura kuri 50 bavuye ngo gusenga ibintu by'utamenya ngo iyo mu mashamba abasirikare bakibaciryera barabacucuma ivumbi riratumuka bagera kuri 15 barahagwa, ibintu bihindura isura. Ariko ngo FRDC ntihagira n'umusirikare uhanwa, ubutegetsi bwa gisekedi burarebera ibyo byose ngo birarangira, maze ubundi abashinzwe societe civile nabo ngo babura icyo bavuga ndetse ngo babura n'icyo bacira n'icyo bamira, ibi byose ngo bigenda bishirwa ku maboko ndetse ngo no ku mutwe wa gisekedi kugeza ubu wimitse ubwicanyi mu gisirikare cye kugeza kuri aka kanya utakivuga cyangwa se ngo agire ikintu na kimwe avugirwamo, ngabategetsi bose basigaye bamutinya mu buryo bukaze, abacamanza ngo n'abandi bose bahindutse abanyapolitike ku buryo basigaye ngo bigengesera mu buryo bukomeye bigendeye kugeza ubu ku ntambara y'umurasirazuba bwa Kongo, kuvuze wese uhindurwa mugambanyi maze ubundi gakatirwa igihano cyo gupfa, ngo ibyo byose ari byo byatumye neza neza ngo inzibyo ku butegetsi bwa Kongo igaruka mu buryo bukaze. Kugeza ubu iki gihano ngo kirimo kirafasha gisekedi gukandamiza no kumvisha neza badashaka ko bumvwa, kugeza kuri aka kanya ibyo byose ngakaba ari kubikoresha nk'iturufu ikomeye cyane abyifashisha mu gisirikare ndetse n'ahandi mu gutanga amategeko y'ubwicanyi buhambaye. Agaruka ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru i Goma, yongeye kwihanangiriza gisekedi amwibutsa neza iby'ubwicanyi bw'abantu barenga 50 bivugwa neza ko ari abazarendo bari bavuye ngo gusenga ibintu utamenya nabo, maze ubundi bakabahura nabo FARDC ikabacucuma barenga 100 bagapfa barashwe n'abasirikare barinda umukuru w'igihugu. Ibyo nabyo byateje impaka, abaturage bigaragara neza ko bigaragambije icyo gihe ngo hafungwa ngo barinda umukuru w'igihugu, ariko irengero ryabo ngo ni nk'ibihano baciriwe, bongeye kugaragara bari mu mirwano neza neza ikomeje kwera muri Kivu y'Amajyaruguru, birayoberana mu buryo bukomeye ngo kubona ubutabera ku butaka bwa Kongo bingana no kugura zahabu ihenze cyane, ku buryo nanone gisekedi ngo n'ubutegetsi bwe ibi byose babikora nkana babizi bazi ngo nicyo bishobora kuvamo, bikaba ari ibikorwa kugeza ubu by'ubugizi bwa nabi bimaze kuboreka ndetse ngo no kuboka mu buryo bukomeye badateganya no kuzigira bareka n'umunsi n'umwe. Uyu mugabo akomeje kuvugaho isaha ku yindi n'umurota ku wundi bimaze gusarika no gushegesha ubutegetsi bwa Kinshasa kugeza kuri aka kanya. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu kiba cya Nyiragongo no mu kiba cya Kibumba, ku munsi w'ejo nibwo twababwiye inkuru z'abasirikare kugeza ubu barashwe na M23 harimo n'abamunisiko bagera kuri 3 abasirikare baturutse mu Buhinde bari bashigikiye neza ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi, bivuga neza ko biri gutangizwa n'abasirikare ba SADC kudekarara ku mugaragaro ko bagiye gufatanya mu bikorwa bya gisirikare na operasiyo zikomeye zo kurwanya M23 ku butaka bwa Kongo. Ibyo byose bikaba ari ibikorwa bikomeye byabaye neza neza ngo bikaba byarumvikanyemo neza neza n'induru zihambaye cyane ku butaka bwa Kongo. Amakuru dufite kugeza ubu tugeraho aremeza neza ko M23 yamaze gutakariza icyizere abasirikare ba MONUSCO bava bakagira bose bari ku butaka bwa Kongo batakemerewe na rimwe kwinjira muri M23 igenzura batanacyubashwe na rimwe ko banamutse banarenze no kutegeka M23 yabaha kugira ngo binjire muri ZNO ari uko barasa ubundi bose bagapfa mu buryo bukomeye nta bindi ngo bashobora kubakorera habe na gato. Ubwo rero ibi byose ngo babiberetse ku munsi w'uyu munsi ubwo ngo bagerageza gukwinjira neza Kibumba ngo ndetse na Nyiragongo M23 bahagasopu ndetse bahagasopu ya nyuma mu buryo bukaze ya indi yo kurasa ku modoka babereka neza ko nta n'iby'imikino birimo, bagerageje isasu rya itarivuga bya nyabyo imirwano igatangira ubundi ibintu bigakara kurushaho neza neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande neza neza mu bikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo, abakomeje kubijoininga no kubikunda bakomeje kuba benshi kuri ubu butaka nyuma y'ibikorwa byinshi kugeza ubikomeje kugaragara neza neza muri neo zitandukanye M23 iri kugenzura abasirikare n'umubare munini uri kwinjira muri M23 wamaze kongera kuba kuzamuka eta majoro nayo yabimenye. Ese ibyo bikorwa byo byifashe gute? Turagaruka mu kanya tuguye idonido ku kantu ku kandi ku bikomeje kumvikana byose ni ku kigo cy'imirwano neza neza ku butaka bwa Kongo mu nkuru zikomeye. FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo bongeye gukora ibara mu buryo bukomeye, za ntwaro zikomeye za long artillery bamaze kuzishira neza mu nkambi z'impunzi harimo inkambi ya Rusayo ndetse na Mubambiro. Impunzi zituye hano hantu ziriyamira mu buryo bukomeye cyane ndetse zanigaragambije bikomeye bati murashaka kutwica twese mukatumara, ndetse bamwe batangiye no kwahunga bakava. Ese FARDC irashaka iki? Irongera gukoza agati mu ntozi kugeza ubu, maze ubundi hagwe bisasi ibintu byongere bihindura isura mu buryo bukomeye nk'ibyabaye mu kwa kane k'uyu mwaka turimo, igihe bivugwa neza ko FARDC yahitanye abantu bagera kuri 42 bose bigashinjwa igisirikare cy'u Rwanda ndetse na M23. Ibi byose byifashe gute? Amakuru akomeye cyane turaje
yakubwire. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Isake soko y'25 zongeye kwiyahura mu buryo bukomeye, zizenguruka neza neza kagace mu buryo bukaze, zatangiye kujugunya amabombe ahagana byibura saa yine n'igice zo kuri aya manywa ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 8 2024. Ni ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bikomeye. Tugiye kongera kugaruka tuvuga akantu ku kandi muri izo operasiyoni, ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, imirambo iri gupfira mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare ku butaka bwa Kongo. FARDC iri gukusanya zishwe na M23 zatangiye gutwikwa, ariko igitangaje ni uburyo kiziri kurobanurwa hagatwikwa gusa abaturuka mu bihugu. Kugeza ubu tugiye kugarukaho muri aya makuru, ibi byose nabyo byongeye kuberana mu buryo bukomeye, ng'impamvu iri vangura kugeza uburyo amaze gufata indi ntera, ku buryo ngo hari n'abari kubyivumburiramo mu buryo bukomeye. Ese byifashe gute? Amakuru akomeye cyane turaje tuyaguhinda. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, muri rya shamba rya Kawuzi Biega muri Kivu y'Amajyepfo, mu birindiro bisha bya FDLR zirenga 2000, umuriro watse mu buryo bukomeye. Mayima yati ntidushaka kugira ngo mure mukambitse aha hantu, barashaka kubirukana ku bino kubwiza. Ese biraza gusiga iki? Ibyo byose nabyo turaje tubigarukeho. Nanone kandi ubita General Masunzu yateze igico koroneri Makanika aragisimbuka, ariko ngo rwaruga rukomeye. Ese ibi byose byo biraza gusiga iki? Bikubiyemo nkuru zikomeje kumvikana neza ku butaka bwa Kongo, ni ku mutekano politike na diplomasi. Tubiguhaye imikazo w'inshuti yacu akadasohoka yohereye hose, nguze na none twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Wibuke kubana natwe, ukanda like subscribe ni kuri buto mutuku, ukore no kunzogera maze ubundi tujye tubana 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye. Ibintu bikomeje kugorana neza ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko mu ntambara ikomeje guhuza M23 na koalisiyo FARDC. Mwese muzi ko kugeza ubu none iri guhimba amayeri yose yo kugira ngo M23 ishirwe hasi, yewe nubwo isi yose ngo yivanga muri iyi ntambara rwose ngo ntacyo bitwaye, ariko ngo bigomba kuba. Ibi turabihera kugeza ubu mu bikorwa kugeza ubu bisa nkaho ari iby'ubugambanyi, ndetse bigiye kuba nkaho ari iby'ubwicanyi bweruye. FARDC none igiye gukora mu buryo bwa nyabwo, nyuma yuko yumvise ko M23 ikomeje kwisumbiriza, by'umwihariko itero kugeza ubu bisunika biyegeza neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, Goma, bikayivana mu nkengero za Goma yose. M23 ibi yakomeje kubikora kugeza ubwo FARDC yongeye kugaragaza ibimenyetso nk'ibya mbere, dore ko M23 kigerageje kwegera neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, Goma, ahita yinduka iby'ubwicanyi buhambaye cyane ngo bugiye gukorwa, maze ubundi ngo bikitirirwa M23 ngo kugeza ubu n'igisirikare cya RDF nk'uko ubutegetsi bwa Kinshasa buhora bubivuga muri za propaganda mwese mutayobewe zo guhora bita M23 ngo igisirikare cy'u Rwanda, aho kuba igisirikare kugeza ubu cyaye 23 kwabyo. Ibi nanone kandi turabishingira kuba FARDC amakuru kugeza ubu atugeraho yemeza neza ko imbunda zose ziri gukora sharing mu bice bitandukanye zamaze guterekwa mu nkambi z'impunzi zirimo iya Rusayo, hakabamo n'impankambi ya Mugunga. Kugeza ubu ibarirwamo 100,000+ by'abantu kugeza ubu baje gucumbika, bahunze n'ibitero bikomeye cyane nabyo byaranzwe mu mirwano kugeza ubikomeje guhuza koalisiyo FARDC na M23. Izi ntwaro zikomeye zirimo imbunda zikomeye cyane za longue artillery nini cyane rwose, zikubita urusasu ivumbi rigatumuka maze hakiyamirira ibintu bigakomera, zateje ikibazo gikomeye ku buryo ngo n'abaturage batuye aha hantu batangiye kwigaragambya mu buryo bukomeye, bari kwibaza niba koko bagiye kongera kubica bikayoberana, ku buryo bamwe muri bo begereye hafi izo mbunda batangiye no guhunga mu buryo bwihutiwe cyane, bakaba bamaze kugera mu rwa mukuru Igoma rwagati, abandi bagahungira mu duce kugeza ngo tutimvukanamo izo mbunda. Bikaba biri kwibazwa impamvu FARDC kugeza ubu yazishize aha hantu, niba ishaka kongera gukora gatendo nk'ako yakoze mu kwezi kwa 4 k'uyu mwaka ubwo kwitagwa igisasu cya rokete mu nkambi y'impunzi abagera kuri 40 bagahita bapfa, isi yose igahaguruka ikamagana bikomeye M23 ngo niyo yarashiki igisasu, dore ko ariyo propaganda bari bapanze. Bikaza no kugerwaho bavuze ko M23 ngo yafatanyije n'ingabo z'u Rwanda ngo kurasa aha hantu, ibintu bikadogera n'imyigaragambye kongera kuvuga ivumbi rigatumuka. FARDC ngo ubu yaba ari byo bikorwa igiye kongera gukora, kugeza ubu ngo bigiye kongera gutitiza neza neza ibitangazamakuru byo ku butaka bwa Kongo, kuko ngo bari kubona M23 iri kubasatira mu buryo bukomeye. Irusayo abaturage bavugije induru ivumbi riratumuka, ariko abayobozi b'umujyi ntibabumva, ntibanashaka no kumenya rwose ngo nibiri kwabera. Mu gihe M23 yari yamaze kuwataka mu buryo bukomeye, yahise isubiza inyuma intwaro kugeza ubu zikomeye, bivugwa neza ko yari yahazanye bitewe n'iki kibazo kugeza ubu kiri kuhumvikana. Amakuru dufite ava ku kibuga cy'imirwano yemeza neza ko M23 muri operasiyo zayo za gisirikare, ibingibi nubwo biri gukorwa
byose ngo bitagomba gutuma zihagarikwa mu gihe nanone kandi bakomeje ibitero bya bukarundura byo guhasha inkozi z'ibiza FDLR abasirikare kugeza ubu wazarendo ndetse n'abandi benshi bagamije ngo kubahashya mu buryo bukomeye babakura mu nkengero za Goma mu bice bitandukanye kugeza ubu turi gukomeza kugaruka muri updates zigezweho z'ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa, twinjire neza isake mu birometero 28 kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Agace kugeza ubu kamaze guhinduka neza n'izisibaniro ry'imirwano karundura. Ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu byanyabyo bikuvugamo imbunda ivumbi rigatumuka. Benshi badatinya kwita ko hahindutse imbukiro rya nyaryo kubera ukuntu hasigaye hagaragara impfu nyinshi z'abasirikare umunsi ku wundi. E23 yatatswe. Ibyo gutinya ngo iby'ikirere ngo ndetse ngo nibyo gutinya ngo ikoranabuhanga rya E23. Ibyo FARDC ngo yabirenze uno munsi yongera kugurutsa siko Y25 ihazenguruka inshuro eshatu zose ihamisha ibisasu byinshi cyane ku buryo twese twumiye ibintu bigahindura isura. Ubona none ibintu bikomeje kuba bibi cyane ku buryo benshi bari kwibaza niba koko FARDC hari icyo yaba yishingikirije cyangwa se ngo ikaba yakuyeho rya koranabuhanga rya E23 riyo by'indege rya GPS nabyo bikabiberana kuko ngo yarashe rwose isa nk'iyidegembya. Gusa amakuru dufite nuko Y23 ngo indege yasubiye bamaze gutanga gasopi ikomeye cyane ngo ya mbere ndetse bakanababwira ko nibakomeza rwose kwidegembya bari buze kwiturutsa ndetse ngo bakanayirasaho bikaza gutera ingaruka zikomeye. FARDC ngo yumvishije uwo muburo rwose ngo ibona ko ibintu bikomeye kuko ngo gasopu ya mbere yari yamaze gutangwa kugeza ubu muri misiri imwe gusa barashe ikagaragara nk'itanze gasopu nanone kandi gikarasa neza neza impande y'iyo ndege mu buryo bwihutiweho ngo ariko bakanatangaza ko batanze gasopu ku byombo ngo babyumvaga rwose. Iyo ndege yahise ikata isubira mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma yongera guparika ku kibuga cy'indege mu gihe E23 kandi nanone niba nta musirikare wayo kugeza uwakomeretse aha hantu cyangwa se ngaraswe nabyo tutarabimenya mu gihe dukomeje gukurikirana amakuru y'ibikomeje kubera neza muri birometero 28 byonyine kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Gusa nanone ibintu bikomeje kugorana kurushaho kuko ku kibuga cy'imirwano byo rwose ibintu nakasa mutwe muri ibikorwa byose bya gisirikare. Nanone kandi tujye neza muri Kivu y'Amajyepfo duhere mu shamba ryiswe Kauzi Biega niryo rishobora kuba ryahungiyemo abasirikare kugeza ubu aba FDLR n'inkozi z'ibibi zageze ubu ibice bitandukanye. FARDC ngo zishakiye ubuturo muri aha hantu ariko zicyagera abaturage batabaje mu buryo bukomeye bati intambara igiye kurota tugira ngo ni imikino. Ariko nanone nta n'amasaha 13 barahamara abo bita ba mayimayi bahise babaga baha ibitero simusiga umuriro waka ivumbi riratumuka ishyamba bari kurirasa ibiti bigatitira za mashini gani zikavuza ubuhuha ahantu rwose ngo imirwano ngo ntizigera yoroha na rimwe ngo keretse bamwe muri bo ngo nibica abandi. Mayimayi zi muri aka gace biravugwa neza ko zitazwi ngo zingana iki mu gihe imirwano n'imiripuko ziri kumvikana muri aka gace ka Kauzi Biega muri Kivu y'Amajyepfo nazo kugeza ubu kano kanya bitazwi ngo zirakizwa nande nubwo FARDC iri mu mirwano mu bice bitandukanye kugeza ubu biri ku butaka bwa Kongo mu bikorwa na operasiyo zikomeye cyane z'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu bikomeje kumvikana. Amakuru dufite nanone nuko FDLR iri hano hantu nazo zihakeneye cyane kuko aho guhungira kugeza ubu hatahari mu gihe bafite n'ubwoba bukomeye cyane ko Y23 ishobora kubabasanga ikabaritura mu buryo bukomeye dore ko yari imaze n'iminsi bahigisha uruhindu inabakeneye kugira ngo ibahe ikigwa gikomeye kuri ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi bibarizwamo ku butaka bwa Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru muri operasiyo zabo zikomeye bahabwa na FARDC. Si ibyo gusa, aho bigeze nanone imirambo kugeza ubu kubera ubwinshi bwazo ziri gutoragurwa mu bice bitandukanye zizanwe Goma ngo kugira ngo zijye gushingurwa mu bice bitandukanye. FARDC yabonye ko ngo itabivamo muri iyi minsi iri kuzitwika. Gusa igitangaje abasirikare b'Abarundi nibo bari gutwikwa n'abawazarendo ngo abandi ba FARDC bisa nkaho bakomakomeyemo ho gakeya ngo bakajya kubashungura mu buryo busanzwe ngo ahantu hazwi. Ibi byose bikaba byateye urujijo mu buryo bukomeye bigakurura n'impaka komeye cyane ku buryo ngo hagiye kuvuka indi ntambara yeruye y'amagambo kugeza ubu akomeje kumvikana nk'asesereza byeruye. Ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bwadukiriye ngo noneho kubabaza abasirikare babwo bakora ibikorwa kugeza ngo byiswe by'ubugizi bwa nabi mu buryo bweruye. Amakuru nanone akomeza kutugeraho yemeza neza ko Y23 ibingibi rwose ngo yari ibizi yanabibwiye bamwe kugeza ubu mafite ingabo ku butaka bwa Kongo ko zimwe mu mirambo z'abasirikare babo zitigeze zigezwa neza neza ngo iyo zakagombye kugezwa urugero nk'iz'Abarundi ko zitwikirwa ku butaka
bwa Kongo ngo bakabihakana ngari kubatangiye kubibona ivumbi riri gutomoka mwabantu mwe ku butaka bwa Kongo ntibyoroheje. Nanone kandi katwinjire neza muri Kivu y'Amajyepfo twongere tubabwire indi nkuri ikomeye cyane. Uwo bita General Masunzu yateze igico Colonel Makanika urwanira abanyamurenge neza neza muri ya mihana yabo iri yo hejuru neza neza. Bivuga neza ko iki gitero simusiga cyageze byibura mu bantu bageze kuri batandatu bahapfiriye mu barinzi be, ariko Makanika kayivana amahoro. Ariko ngo nta nkuru, ibi byose nabyo bikaba ari bimwe mu kugeza ubu ngo bijye gukurira intambara ikomeye cyane ngo bitewe n'amahoro kugeza ubu muri aka gace akomeje kugenda ngabarirwa kunuke mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abanyamurenge bari muri ako gace kugeza ubu nabo bahora biteguye intambara umunsi ku wundi, dore ko umwanzi bahora hafi isaha ku yindi n'umurota ku wundi agamije kubarimbura mu buryo bukomeye bitewe n'ibikorwa byinshi bya gisirikare bihora byumvikana muri utu duce kugeza ubu bitigeze bitanga amahoro na gake. Nabyo byose byakomeje kuba intambara yeruye kugeza ubu neza neza bahora barwana batazi ngo izashira ryari. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nanubu abatuye neza neza Igoma murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru imitima yabo ntiratuza na gato, bategereje umutabazi ukomeye cyane ariwe M23. Ibibazo byo biracyari byinshi mu buryo bukomeye, gusa amasasu n'ibikorwa kugeza ubu ngo bigaragaza neza ko M23 iri mu nzira iza gutabara uyu mujyi, byo bikomeze kwigaragaza isaha ku yindi n'umurota ku wundi nyuma y'ibitero byinshi kandi bikomeye cyane ngo byisukiranya amasasu rudaca n'ibindi byinshi biri kumvikana kugeza ubu nk'ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko uyu mujyi uri mu nzira zo kubohorwa bwangu. Ese aya makuru arava hehe? Ibi byose biragaragarizwa hehe? Byose tugiye kuza tubigusesengura kano ku kandi tunakubwira byinshi bikomeje kugerwaho neza ku kigo cy'imirwano update zigezweho neza neza muri iki gitondo tugiye kukubwira neza gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande katukubwira amakuru y'ingenzi cyane kuri bya bitero karundura mwumvise mwese mukongera gutitira mu buryo bukomeye. Nibitero bivugwa neza ko 23 yifashishije special forces zayo zongiye kugira uruhare rukomeye cyane mu kugerageza gusunika no gusubiza inyuma abasirikare kugeza ubu ba Sadeke na Monisco. Abasirikare b'inkozi z'ibiza FDLR bari baryamiye amajanja ngo biteguye kugaba ibitero simusiga kuri 23 neza neza mu gace ka Sake. N'ibitero bivugwa neza ko byamaze amasaha arengane bikomeye cyane, aho n'ahandi ni mu bambiro. Mwese mwabyumvise muratungurwa cyane, ariko noneho rezilita n'ibikorwa kugeza ubu byamaze kuva muri ibitero, katuze tubikubwire tubikugeza akantu ku kandi. Nanone kandi ku rundi ruhande M23 nyuma yuko isenye ibirindiro byinshi cyane aho bita Kanyangohe, M23 yakoze ibishoboka byose kugira ngo ashire ibirindiro simusiga by'umutamenwa. Izi nkozi z'ibiza FDLR ngo zitazongera kwakandagira mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. FDLR nyinshi cyane zikomeje kukwizwa imishwaro ndetse zinaraswaho mu buryo bukomeye cyane, ku buryo ngo M23 yazitabiriye igomba kuzikura ku butaka bwa Kongo byange bikunde, ku bibazo bikomeye cyane byateje ubwicanyi karundura ndetse no gutuma ngo igihugu cya Kongo gihungabana. Ibyo byose bigomba guhagarikwa bwangu. M23 iri kubikora ite? Katuze tuguha amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane. Nanone kandi turi bwibande neza muri sheferi ya Bwito, ahangaha rwose M23 naho yakoze imirwano karundura kugeza ubu nayo yakomeje gutetereza abatari bake. Turanyarukira kandi nanone mu koherezwa gukomeye kw'abapolisi barwa muri 90 bavuye ku butaka bwa Uganda ku munsi w'ejo ku tariki ya 17, bakaba bamaze gukandagizwa mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'iminsi barahungiye mu gihugu cya Uganda kubera imirwano karundura iyumvikanyeho bita Nyakakoma. Abadafite icyo batwaye bamaze kugezwa ku butaka bwa Kinshasa. Ese ibi byose byo biravugwa gute? Byose turaje tubikubwire. Si ibyo gusa, Kinshasa naho byongeye gukomera kurushaho. Giseke Damerie nabi abari muri eta majoro abashinja gutanga amategeko adahwitse n'ibikorwa ngo bya gisirikare byose barimo ngo nta hantu na hamwe bigera ngo kubera bo. Ese arabashinja iki? Ibyo byose turabivugaho neza, bikubiye mu makuru akomeye cyane ku mutekano politiki na diplomasi. Neza neza tugiye kwinjiramo ku butaka bwa Kongo, tuyagutumiyemo wowe nshuti yacu akadasohoka uherereye hose. Nguze nanone twongere duhure dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Wibuke kubana natwe ukandi like subscribe ni kuri buto mutuku ukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Nta gushidikanya na gake ubushobozi bw'intare za Sarambwe buri kwigaragaza cyane muri iyi minsi mu buryo bukomeye, by'umwihariko abatuye neza muri Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma y'iminsi kugeza ubu bumva neza iby'ibikorwa bya gisirikare biri hafi cyane bya M23, ndetse kugeza ubu biringiye neza ko bigiye kubatabara. Ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bimaze iminsi bibibasira mu buryo bukomeye, ku buryo benshi badatinya no kuvuga bati isaha irageze n'umuntu turageze ngo kugira ngo dutabarwe. Ibikorwa kugeza ubu bya FARDC
Kamonyi byatitije abatari bake muri rusange kugeza ubamaze no kurwara imitima bitewe no gutinya ko ijuru ribwira ariko ritari buke amasasu y'urudaca ibikorwa byo bubandika rundura kugeza ubu bwicanyi bukomeye gushimutwa ndetse n'ibindi bimaze gushinga imeze muri uyu mujyi ku buryo buri muturage wese yamaze kuzina ku gisirikare cya leta n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye kwigaragambya nta kintu na kimwe byigeze bigeraho n'ibikorwa ibyo aribyo byose bagerageje kugira ngo leta byiburi bumve byaranze kugeza ubu abayobozi barimo Peter Chirimwami Charigonza n'abandi bayoboye ibikorwa byinshi cyane hano muri uyu mujyi nta kintu na kimwe bavuga na kimwe ku bijyanye n'umutekano w'abaturage usibye kugeza ubu ngo kurebera ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo bigakomeza kuba umunsi ku wundi ubwicanyi mu byumve neza ko budashobora gusiba muri uyu mujyi na rimwe ngo bwire hadaturaga umurambo haba uw'abantu bakuru uw'abana ndetse n'abandi benshi bapfa mu buryo kugeza ubu butunguranye ubwo rero ya 23 ibyo byose yarabimenye imenyereza urukundo ifitiwe ndetse ngo n'urumashushu ifitiwe muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ibitero by'umusubirizo byongeye gutangizwa kandi nanone dukora tubigera tubigarukaho umunsi ku wundi ku munsi w'ejo ku tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 humvikanye ibindi bitero karundura kugeza ubu bizwi cyane icyagabwe ku murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igomba ku kibuga cy'indege cya Goma ni kimwe mu gitero kugeza ubu cyashe